Yes, mumeze mute bantu banje nizere ko ibintu bikomeje kuba uburyohe hirya no hino aho mukomeza mukora subscribe kuri Isegonda TV. Mwabyumvishe rero ni wa muhungu wanyu mushuti wanyu w'ibihe byose mugiye kuba mubana muri rusange. Gitondo cyiza n'imbifuzo no kugira inanya ziza za weekend. Uyu munsi turi kwa gatanu bamwe weekend kuri bo yatangiye. Abandi ntibarayitangira, ese wowe ahuri wayitangiye gute? Reka nizere ko rero ahuri wayitangiye neza cyane. Nguha ikaze mu kiganiro Isegonda TV Sport. Wowe nawe utarakora subscribe, ukomeza ugerageza uyikore. Ni mu ikipe ya Gasogi United tugiye kwanzikira, ni muri Gasogi United. Ikipe imaze iminsi igenda irekura cyangwa se sezera abakinnyi bamwe bagiye batandukanye. Ubu ngubu rero hari abakinnyi benshi muri ikipe ya Gasogi United. Urabizi ko bahereye ko bita Henshaw Blessing, niwe bahereye uyu mukinnyi. Kuri ubu rero abakinnyi bagiye batandukanye, umuzamu wabo cyuzuye Megayeri, abakinnyi bagirimo Gazindu Bahatigi, abakinnyi barimo Bahakizimana Abdul Karim, abakinnyi barimo Ndabarasa Trezor, abo bose bamaze gutandukana n'ikipe ya Gasogi United. Uyu president wa Gasogi United rero bamwita Kakoza Nkuriza Charles, akaba yamaze kuvuga ko kuri ubu ngubu batari abakinnyi bonye nazatandukana nabo, hari n'abandi bari mu nzira ngari kuwundi bakajya kureba challenge, akazaba yubaka ikipe nshya, dore ko yaje kuba anabashimira cyane. Ngo rero muri kumva uwo ngo mugiye kuba mwumva rero ni president wa Gasogi United, bamwita Kakoza Nkuriza Charles, agenda ababwira byinshi bigiye bitandukanye, akura n'urujijo ku bakinnyi azaba anagura muri ino kipe. Umwana utaratembera bazi ko mama wari uzi guteka gusa, hari n'ibyanga hari ukavuga ariko iyo nza kuba naragiye nko mu ikipe nk'iyi ngiyi, ubu ngubu wende nanjye nakabaye meze neza. Ugasanga rero ayo mahirwe nayo yakeneye mu buzima, kandi iyo umuntu atinya challenge mu buzima, umuntu akaba atinya challenge, uwo muntu rwose ntabwo aba ari competitive. Byiza kugenda ukavuga uti reka utinya guhatana, reka njye mu yindi kipe amenyereye mbanze niadopte, hanyuma nkora akazi neza. Ariko rero reka mbabwize kuri pe, abantu bacu turabashimira byimazeyo, baduhaye ibyo bashoboye byose. Igihe kirageze rero yuko nabo bashobora kureba ahandi hisumbuye kurusha hatu. Yes, bakareba new challenges, bakareba, sibyo? Urumva ibyo rero ni ibintu twebwe duha agaciro, tukabaha bakareba challenge nshya uko bimeze, nabo bakisuzuma bakavuga bati wenda Gasogi yari nziza cyangwa yari mbi, ibyo byose ubikompara umaze gusohoka. Anyway, ibyo rero nibyo tubyifurije kugira ngo kameme nabo bagerageze batange n'umusanzu ahandi. Abo rero ubwo tuzahora igiteka ryose tubazirikana nk'abakinnyi badufashije, kandi bazahora nanone mu marubumu yacu bazahora barimo. That is it. Hanyuma rero ariko he n'abandi urutonde ruracyasohoka nta kibazo. Abavuga bati ariko murimo murashimira abantu benshi twebwe bite n'abandi muratubaza mutabinjira nibande, ibyo ntago rwose twebwe ari inshingano zacu umunsi gutangaza binjira. Umunsi nyirizina muzawubona. Nibwirira rero abahome integre, akazi turimo tugakomeza n'umutima umwe tugakomeza ariko n'imbaraga tugakomeze kandi tugakora. Ewan, buri muntu wese ahari akora icyo agomba gukora. Turumvikana? Buri muntu wese ahari, buri wese ahari uko abyiyumvamo abikore. No muri aka kanya rero giye gutanga amahirwe kuba umentegeraho bari hose, cyangwa se no ku bakunzi ba Gasogi bagire bigaragaze, cyangwa bagire icyo bavuge bati twebwe murabona gutya. Dusoreza kuri ikipe ya Kivu Sport, nayo ikomeje kwigaragaza ku isoko ryo kurekura abakinnyi. Reka ariko tubivuga, Kivu Sport nayo yatandukanye n'abakinnyi bagiye batandukanye, yahereye ku umugande bamwita Elisa Sexambu, umunyafrika Yefriad Nurdiene, barundi harimo Abedi Bigirimana ndetse na ba Ismail Picchu ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye, utibagiwe n'abatoza bayobowe na Mateso Jean Rodier. Kuri ubu ngubu rero ikaba yamaze kuzamura abakinnyi b'abana batoya bava mu ikipe ya mbere bagera muri batanu. Abo bakinnyi rero batanu harimo bita Cyuzo Jean d'Amour w'imyaka 19, hakaza Manzi Fred w'imyaka 20, dufite Imana Pacifique nawe w'imyaka 20 ndetse n'uwo bita Mukunzi Jibrile w'imyaka 20, tutibagiwe Myugaruca ku ruhande rw'umoso, bamwita Byiringiro Elisa w'imyaka 19. Aba bakinnyi rero nibo ikipe ya Kivu Sport yamaje kuzamura. Abakunzi b'umupira w'amaguru batangiye kwibaza ati se kuba birukanye abakinnyi b'imyimbi ngiza mwamba, ubu ngubu bazakoresha
abande byose nibyo gutegeza tukareba nibi cyo vu sport nkuko Yvenal yavuze ko ari umugabo ukunda guhatana umugabo utajyurekura cyangwa se umugabo utajyupfa kuva ku ijambo byose nibyo tutegeje kureba komeza ukore subscribe bindi bintu bikomeze kugenda byagiroha byari kiroha.